Okay, twongeye kubasuhuza. Hari ibintu bisigaye biba cyane, cyane cyane byabagaho na mbere ariko byariyongereye, aho imyambi y'igishirira cyangwa se inyica-mubiri karahabutaka yaziye. Cyane cyane bikaba byibasira abamama kuva imyambi y'igishirira yaza, bagiye bagira ibibazo cyane mu mihango. Kera bagiraga ibibazo kubera imiti ituma batabyara, niyo yatumaga bagira ibibazo by'imihango cyangwa se bakarwara na kanseri, igifu, imitima, diyabete n'ibindi. Urebye iyo miti baba barayikoze ariko ku buryo izateza ingaruka zo mu gihe kirekire abo bayikora badashaka kubyara. Ni ukuvuga ngo kuva na kera hari uburyo abanyarwanda bakoreshaga kugira ngo baringanize imbyaro, ariko kubera ko generasiyo nshyashya ndetse bihereye no kuri generasiyo zacu, abantu ibintu nakwita ko ari iby'umwimerere bagiye babitera utwatsi cyangwa se babihaye akato. Ariko mu bihugu nka za Uganda, mu bihugu nka za Kenya, bigiye cyane ndetse no mu mijyi, usanga mu masoko yaho bacuruza imiti, za Tanzania bafite imiti gakondo ibafasha kuringaniza urubyaro batiriwe bajya gufata iriya miti, cyane cyane ko imiti iringaniza urubyaro bashobora guha umuntu uri muri Amerika, uri mu Budage cyangwa uri muri Canada, atariyo bashobora kuguha wowe umuntu w'umunyarwanda uri i Kigali. Byanze bikunze baguha imiti izatuma uteza imbere inganda zabo, baguha imiti izakurwaza, baguha imiti izakugiraho ingaruka mu gihe kirekire. Ni bizinesi, bagomba kukurwaza kugira ngo muhore mubakorera ubuzima bwanyu bwose. Ni ukuvuga ngo hari igihe usanga narindi kureba mu kanya, narindi kureba mu nteko y'Amerika bari gusobanura inkingo z'abana, izi bita za DTP. Bari gusobanura ko abana baziterwa bapfa inshuro zirenze 85% ku bana bataziterwa. Iyo ni imibare minini cyane, ariko ukibaza ko ari abanyamerika ubwabo, sayansi iri iwabo, kuki babyemeye bikaba iriya myaka yose? Impamvu biba ni ingufu z'umwijima, ni ingufu z'ikibi ziyoboye sisiteme yacu, iyobora isi na sisiteme y'ifaranga. Abantu bagomba gusobanukirwa ko isi iyobowe n'ingufu z'umwijima, ziri mu buvuzi, ziri muri peteroli, muri sisiteme ya peteroli, ziri muri sisiteme y'amabanki, ubu ziri muri sisiteme nakwita ko y'amarobo n'ibindi. Ni ukuvuga ngo tutibagiwe na sisiteme iyo nakwita y'amamodoka. Sinzajya mvuga amazina, mujye mukora ubushakashatsi ku giti cyanyu. Sinzajya mvuga amazina ya ba nyir'ubwite b'ayo makampani, ya ba nyir'ubwite bakora inganda z'imiti, ariko imiti igombye kugira ngo bayitejombe mu bana, ariko abana bazavemo abazajya n'ubundi bagura imiti y'indwara babateyemo. Noneho bakababwira ko babakingira indwara, ariko muri makeya hari agenda ihari yo kugira ngo babarwaze indwara kanaka. Ni ukuvuga ngo imibare kanaka bakaba bazi ngo twabiziteyemo indwara kanaka. Imibare kanaka muri Afurika y'Iburasirazuba bakaba bazi ngo twateyemo kanseri z'uyu mubare. Nimba batanze urukingo rwa kanseri y'umura, bakaba bateyemo noneho kanseri y'umura ubwayo. Ukazajya kugura imiti ya kanseri y'umura kandi warayikingije. Hari umuntu, buriya abasirikare bagira ibibazo. Hari umuritayadi kapiteni, ni umuntu
tuvugana, nakwita ko ari a friend of mine, ni umuntu w'inshuti. Noneho arabizi rero ko imiti nyine yaba ari gakondo yaba ari nutrition ndebaho. Noneho umunsi umwe arambaza ati ariko se umbwize ukuri ko bankingiye hepatitis ni gute nyirwara ikazamo na cirrhosis ikazamo noneho na cancer. yararwaye cancer ya liver, ariko mbere yafitemo na cirrhosis, indwara zamwikubitiyeho zose. Atariko ikintu ntumva, yagiye no kukibaza muganga aho bamuteye urukingo rwa hepatitis cyangwa se hepatite B, ajya kwibaza muganga abura ibyo amusubiza. Noneho nge ntangira kumwigisha uburyo inganda zikora n'inyungu z'izo nganda. Noneho rero arongera arambaza ati se kuki ibyo bintu leta yacu ituma biza, kuki igihugu gituma byinjira, none se nta buziranenge babanza kureba? Ntabwo abantu benshi baba bafite amakuru. Ntabwo ibihugu bya Afurika bifite ubushobozi byo gupima imiti y'abariya bantu, yaba ari imiti isanzwe yaba ari imiti mishyashya bari gukora iri molecular based cyangwa se ifite y'ubuhanga buhanitse bwo hejuru. Ntabwo ibihugu byacu niyo babaha ibyuma ntabwo babaha ibikora byo kwipima. Cyo kintu mugomba kumenya. Noneho kugira ngo mubwire ko ibintu bitoroshye, namuhaye ingero z'ibice mu Rwanda bakingiye za hepatite, guhera za Mutara, baba mama b'abakonyine bamwe bakuze bagendaga bapfa na mbere y'uko intuza karahabutaka, inyicamubiri karahabutaka ziza. Systeme, sinjya nshaka kwinjira muri politics cyane, ariko systeme ituyoboye itandukanye na systeme ya kera. Systeme ya kera bariya bitwaga ba Kazimiri bayoboraga Minisiteri z'Ubuzima, ntabwo begeze bajyana inkingo mu bigo by'abana b'abakire. Reka baragendaga bakareba za Gikondo, bakareba za Kimisange, bakareba amashuri ya za Rwampara, aho niho bajyanaga inkingo. Ntabwo begeze na rimwe bazijyana mu bana b'abakire cyangwa se mu babyeyi babo. Reka baragendaga bagatondesha abana umurongo muri primaire bose, nuko ama hepatite yinjiye, nuko za sida zinjiye. Sida cyane abantu binjije sida cyane ni Eglise Katolika, aho yagiraga insengero hose abantu babateragamo sida, cyane kuri paruwasi ya Gikondo. Paruwasi ya Gikondo yateyemo sida abantu benshi cyane, ku buryo abapadiri bakuru bagomba kuzabibazwa. Nk'abapadiri bitwa ba Paul b'Abataliyani baracyahari, n'abapadiri bose abo bose bagendaga bateramo amavirusi abantu. Hari abapadiri b'abazungu bavuraga abantu bakabateramo za hepatite, bakabateramo za sida. Abo bapadiri barahari. Noneho rero ayo mavirusi atandukanye ama hepatite, ndavuga abantu babayeho mu Rwanda mu gihe cya kera. Abantu ntabwo ndi kuvuga ababaga icyo gihe Uganda, ababaga Tanzania, abavandimwe babaga Burundi, Kongo n'ahandi. Ntabwo ari abo ndi kuvuga. Ababaga mu Rwanda batewemo za hepatite, bafite hepatite kurusha abavuye Uganda, kurusha abavuye Burundi, kurusha abavuye Tanzania, kurusha n'abavuye n'ahandi hose. Ariko nanone hakaba n'izindi ndwara ziyongereye zitari nyinshi nka sida, kubera uruvunge rw'abantu bagiye bava hatandukanye. Sindi bupointing ngo abari bo bazanye sida naba, ariko sida yariyongereye kuko abantu baratashye bahurira ahantu hamwe. Ariko icyo nshaka kuvuga ni iki, nta kintu cyiza na kimwe Kiliziya Katolika yakoreye u Rwanda, habe na kimwe. Kudushyiramo indwara, kuduca ku miti gakondo,
kwirukankana abantu ntabwo ndi buvuge nababwiye ko ntari muri politiki, ariko tujye tureba fact, ibikorwa. Kandi ngewe navukiye muri katolika, utagira ngo navukiye mu ba presbyterienne cyangwa se mu barokore cyangwa se ahandi, ariko ibyo badukoze ni amahano. Kuri za paruwasi bateragamo abantu sida, bakabateramo za hepatite. Kuri za paruwasi nabo ba musenyeri uriya wapfuye bamwita ngo iki, Musenyeri Nsengiyumva niwe wajyanaga n'amatimu n'abapadiri, ndetse no mu gihe cy'inyicamibiri karabutaka. Mbere yaho gato yaragendaga na timu zabo, urumva bateye abantu mo sida, barangije bakajya batumiza n'imipanga izica abantu mu gihe kizaza mu cy'inyicamibiri karabutaka. Abo ba Musenyeri Nsengiyumva abantu nirirwa numva baririmba ngo barapfuye hariya ntabwo ari abantu bo kuririrwa, ni abantu basenye igihugu. Noneho bakiorganizinga, bakagenda mu ibanga bambaye imyenda y'intuza itari ya gipadiri, bakajya gufata iyi mipanga kuri Croix Rouge Gikondo, bakayizengurutsa mu gihugu hose. Iyo ni Kiliziya Katolika. So ikintu rero cyagombye kuba cyarakozwe muri gahunda yo kwibohora, Kiliziya Katolika yagombye kuba yarishujwe bigaragara, tukabona ba bandi bagiye bafata imipanga yose bayijyana ahantu, kuko bariya baba barize. Tujye tubyumvikanaho, umuturage ntabwo aba yarize. Umuturage bahaye umupanga, genda uteme umuturanyi, genda ugire gutya, ntabwo aba yarize. Ariko bariya abapadiri bose ba mbere inyicamibiri karahabutaka bagombye kuba bafunze. Impamvu mvuga inyicamibiri karahabutaka nuko ntabwo begeze babasha kwica roho. Umuntu wica umubiri ariko ntabwo yica roho. Muri Bible birimo, nta muntu ushobora kwica roho. Yes, bica imibiri. So hakabaho inyicamibiri karahabutaka. So now murumva rero ko ibintu byose abo banyamahanga batuzanira ari ibintu byo kwitondera. Noneho rero Demobi naramubwiye nti none se uzajye mu Mutara, nturi umusirikare, ushobora gukora iperereza ukavuga uti hatewe abantu bangahe. Ibyo ngibyo Minisiteri y'Ubuzima ntishobora kubikora. Ntishobora kugenda ngo bajombe igice kiniki basubireyo bajye kubaza nyuma y'umwaka, nyuma y'imyaka 2, nyuma y'imyaka 3. Niyo mpamvu Abanyarwanda ntabwo bagomba kwiga kuba abaganga gusa, bagomba kwiga also n'ibindi, kuba medical detective, kuneka mu buganga. Nibyo bakeneye. Nimba bateye ahantu inshinge umubare n'uyu, bagazasubirayo bati babakurikirana bati baba konyine twateye inkingo za hepatite, inkingo bameze gute. Nge amakuru nari mfite nuko abakonyine bose bakuze hariya muri biriya bice, hariya baba muri biriya bice byabo, muri ya bice byo mu Mutara ukagenda za Karangazi ugakomeza n'ahandi, bose utarishwe na kanseri yishwe na cirrhose. Abasigaye bake ni abatarabyiteye, ariko nabo inyicamubiri karahabutaka zibamereye nabi. Okay, ubwo impamvu mvuga bariya bakonyine nuko ari bo nabashaga kugira gute kuba nahura nabo mu buvuzi bwanjye. Ntabwo ndi bujye kuvuga ibindi bice ntegeze mpura nabo mu buvuzi bwanjye. Nibo bansapotingaga, bantezaga imbere akazi kanjye ko kuvura, kubera ko buriya abantu bavukiye i Bugande bafite ikintu cyo kujijuka abantu bavukiye mu bihugu by'Igifaransa badafite. Bafite ikintu cyo kumva imiti gakondo vuba kurusha abandi bantu. Twe rero nkatwe twemera gakondo, ibyo biradufasha cyane, biradufasha ko baduteza imbere. Kandi ubuzima ni ukubaho, burya n'ifaranga riba rikenewe of course,
So rero abo barapfaga ntawajyaga kubaza. Ubu wasubira inyuma akajya kubaza uwari minisitiri kiriya gihe ntari buvuge izina wenda ngo umuteze ibibazo, nawe ntiyagusobanurira. Ariko abakecuru barashize hariya za Mutara, abakonyine barashize ngo barabakingira izo ngingo za hepatite, abandi barwaye za hepatite. Ubwo wasobanura ute ko umuntu bamutera urukingo rwa hepatite akicwa na kanseri? Bamusanze ari muzima, noneho nyuma y'umwaka umwe ibiri kanseri kaza iniruka idashobora no gukira. Burya yo ibonetse kare turayivura igakira, ariko yo umuntu yageze muri kemo zo mu rwego rwo hejuru, iyo yari akoze kemo nyinshi ntabwo ashobora gukira. Ariko iyo umuntu atugezeho ari muri kemo 3, 4, 5 turamuvura agakira. Nta ndwara idakira rero, abantu bajya babimenya. Impamvu kandi mbaha ibyo kurya nuko mbahaye imiti gakondo ntabwo mwayimenya. Imiti yanjye gakondo iravanze, harimo iyo muri Tibet, harimo iyo muri China, harimo iyo muri Korea, harimo iyo muri Afurika, hari ifite amazina y'Amanyakenya, hari ifite amazina y'ama South Africa, hari ifite amazina y'Amagande, hari ifite amazina y'Amanyarwanda. Mbese ngewe ngenda niga ibiti ahantu hose ngeze. Okay, twavugaga rero dutangira twavugaga kuba mama bafite ibibazo by'imihango. Hari ubushakashatsi bwabayeho umwaka ushize tariki 22 z'ukwa 9, bubera mu gihugu cy'Ubuholandi, Holland. Ubwo bushakashatsi bwerekanye ko hari indwara 3. Ya mbere zataka abamama, ariko mu gihe bafashe ziriya nyicamubiri karabutaka cyangwa se iriya myambi y'igishirira. Kuko hari hejuru y'amagi y'abamama hari icyo nakwita cyangwa se ovaries, hari icyo nakwita AC2 receptors cyangwa AC2 receptors cyangwa se udukurura twa kabiri. Udukurura iki? Ni twa dukurura intanga yo zije zikazikurura n'ikindi cyose kikazikurura. Utwo rero twakuruye imyambi y'igishirira n'inyicamubiri karahabutaka zigumaho, ku buryo n'umumama waziteje n'umukobwa waziteje iyo ashatse uyu munsi asanga ashobora kubyara umwana ugizwe n'izo nyicamubiri karahabutaka. Hakaba hari n'abagira ibyago abana bagapfira mu myaka mito 3, 4, 5. Abana bari gupfa bakiri bato kandi ku bwinshi. Kugira ngo abantu babyemere, ubyemera ari uko wageze aho bashingura ukagenda ureba imva z'abapfuye. Abana ni benshi cyane, abana bari gupfa akiri bato bakivuka bari impinja, no kubera inyicamubiri karahabutaka. Hakaba rero hari indwara 3. Hari indwara menorrhagia ni ukuvuga ngo hari abava bidahagarara bagahora bava. Hari metrorrhagia ni ukuvuga ngo bava hagati mu mihango bakava, ariko bakava cyane. Hakaba na polymenorrhagia. Polymenorrhagia ni ukuvuga ngo muri ya cycle cyangwa se muri cya kizeru cy'iminsi 21 abamama baba bagomba kuba mu bintu by'imihango. Ni ukuvuga ngo abo muri polymenorrhagia bo bagira imihango gake, ikongera indi gake. Nuko nguko bigenda, kandi ikaza ari myinshi kandi gake ikatika, myinshi gake ikatika. Nizo ndwara 3 zibasiye abamama. Hakaba twongeyeho na kanseri z'ama ovule, twongereho ovarian cancer kuko ni umuyoboro. Ovarian cancer tukongeraho kanseri za uterus, tukongeraho
n'izindi kanseri zishobora gufata umubiri w'umuntu. Izo rero zikaba zugarije abamama n'abakobwa. Niyo mpamvu icyo nazanye hano uyu munsi naje kubereka ibyo musanzwe muzi, ngira ngo bamwe muranabirya. Abarwara igifu ndibaza ko murya amateke, abarwara diyabete ndibaza ko babategeka amateke, abarwaye izo bita za ulcers cyangwa igifu kidakira cy'amagazi cyangwa se cy'ibisebe kidakira, muzi ko amateke ariyo abivura. Abafite ikibazo cy'umutima itera yiruka, muzi ko amateke ariyo afasha ibyo bibazo bigiye bikomeye gutyo. Ni ukuvuga ngo rero ubu icyo nshaka kubabwira ku mateke ni ikindi abaganga batari bababwira, kuko ndibaza ko bamaze kubabwira byinshi ku mateke. Yabagira ikibazo cyo mu ngingo, ndibaza ko musanzwe murya amateke, kuko amateke niyo afasha ingingo vuba vuba. Abafite ikibazo cy'imbaraga nke ndibaza ko ariyo murya. Ariko icyo nje kubabwira hano, ntabwo nje kubabwira kurya. Iyo mwinjiye hano muba mwinjiye mu maji, muri juices, muba mwinjiye mu maji. Amama rero bafite ibibazo byo mu mihango, icyo mugomba gukora, ufata amateke atarashya, noneho ukayajyana ukayakatakata ukayashyira hanze, agahindukamo utuntu duto duto. Yakuma ukajyana ugashyira mu mashini, cyangwa udafite imashini ugashyira mu isekuru. Udafite isekuru ukajyana ku cyuma gisya ugasekura, ukajya unywa igikoma cy'amateke kitarimo isukari. Hari isukari yo mu Bahinde bita jaga y'umwimerere, hakaba n'ubuki bw'umwimerere mu gihe wabonye, apana ubuki bwo mu supermarket, buriya ntabwo ari ubuki. Ubuki bw'umwimerere umuturage yahakuye, mugomba kugura utwuma dupima ubuki kugira ngo batazajya bababeshya, kuko buriya buki bugura mu supermarket ni nabwo batera za diyabete. Ubwinshi ntabwo ari bwo, ntabwo wabona ubuki bungana kuriya ngo buhora n'ubuki. Ubuki ni amasezo, ni seasons. Abavumvu ba nyabo ntabwo bahora bafite ubuki. Ni gute rero wahora uvuga ngo supermarket ihora n'ubuki gute se? Mugomba rero gushaka ubuki bw'umwimerere, mukabushaka mu baturage za kure. Mutaba mufite ubuki mukabwihorera, mugafata igikoma cyonyine, kubera ko amateke afite iyo bita dioxygenin ifasha imyororokere y'abamama, iyo mihango, ubwo bubabare, kubarinda kanseri ya uterus na ntuza n'ama ovaries, kubarinda ibibazo by'imihango, iyo mihango iva n'ibindi. Amateke, igikoma cy'amateke nicyo mugomba gukoresha. Mujye mubyitaho, mubikore. Nimba ubikoze iminsi 20 ukabona wagize agahenge, wongereho n'iminsi, ugire iminsi 44, wongereho iminsi, ugire iminsi 77. Ikibazo cyawe nigikemuka, ushiftinge cyangwa uhindure, ujye ku bindi bintu byinshi uzajya ubona kuri iyi channel. Murakoze rero, mwari kumwe na Master Kata. Mugire ibihe byiza, amateke muyakoreshe.